Bumbashi turahaba turahakorera turinda perezida dukora akazi kenshi cyane kandi keza twari n'abatuye mu myaka mu by'ukuri tunabyishimiye perezida Kabila twereka ko adukunze cyane gusa nyine twaje gusanga ari bya bindi byo kuba bya nyarureshwa byakoreraga inyungu ziwe ko ndaza kubigeraho mbere kuko yatwishe nyine kandi aduhora ubwoko bwacu aduhora ubunyamurenge gusa ndaka indi cyaha twakose yatubaye Lubumbashi icyo gihe Kinshasa birafashwe tuja kuja Kinshasa twari benshi icyo gihe abantu babyibuka bari bari barabizi ariko nyine twe twarindaga perezida Kabila twari benshi abangwa abanyamurenge benshi kwa Kabila dukora akazi keza urumva twari tumaze gukura ubutegetsi bwa Mobutu tugerageza gushyira bintu ku murongo turakora kabisa turakorana neza n'abakongomani twakoranaga na perezida Kabila atwizera cyane tumukorera akazi neza hanyuma tumara umwaka ko Kinshasa afashwe muri 1997 mu kwezi kwa gatanu ngirengo cya gihe hanyuma tuza kumara umwaka dukora tugeze mu kwezi kwa karindwi kwa 1998 ku mpera zako nibwo abanyarwanda batashye twe turasigara bisanzwe twumva nyine ko turi mu kazi bisanzwe na kandi ikibazo kindi twari dufite ya rumaje twa icyo gihe twabaga muri kaseta ni kaya gisirikare iba ku kibuga kindi hafi y'ikibuga cy'indege cya Njili hirya gatoya yabagamo amabatariyani abiri imwe yitwa Shari nani yacu y'abajepe ndibuka ibibazo biba wenda nihuse kugira ngo tutware umwanya munini ibibazo byabaye nakoze ku kibuga cy'indege parasoni yanjye tugenda ari paratu sajenti twakoze bisanzwe habaye nijoro twumva amasasu ku byombo nako ntitwabyumvise ko hari kure kucomba bavuga ngo usize abantu barimo barasaka nshaki na kankokoro ngo amasasu menshi yavuze ariko nari ku kazi bisanzwe buracya mu gitondo mu guca ibyombo bivuga ko abantu barashe basohotse mu mujyi hanyuma ndakomeza ndakora mu gitondo nga saa mbiri barampamagara ku cyombo ngo siwo aranshaka twagiraga umunsi w'umukatanyama exephase ngo ni katembo ndamanuka nsigira session commander akazi ndagenda ko patrick commander wanjye ndindi yari ahari ndagenda ngiye kwinjira mu kigo mpura na gikundi cy'abarapi abarapi ni abantu bashinzwe disipline mu gisirikare hari umwana ngo ni sadamu mu bana bari barapasinze ikaremi araza turahura niwe wari arapi commander ngo matambuka ahita mfata ahita bamfata bangura imbunda ndabaza se niki ko mungura imbunda ngo siyo aranshaka ndetse na siyo nimba ashaka ni tinaje kumureba mfite imbunda ngo niteye ko bahawe ubwo turagenda ngo dushike nsanga abagenzi banjye ga gwari nka saa tatu za mu gitondo ariko bacu baje bafata babakuraho imbunda mu gitondo nsanga babafungiye kwa rasto ayo wacu mushike ndababaza byagenze gute barambwira ati badufunze ngo hari parti politiki yatangiye muri este ngo none ngo dushungu bakufura kwa bene bacu babiri inyuma mbaza mujambere ni umuhungu mwene wacu twabanaga mwene Gishoma ndamubaza twabanaga no mu nzu barambwira ati ko byagenze badufashe kandi biragaragara ko bari butugirire nabi nta mahirwe yo gukira dufite kandi hari n'abagenzi bacu bo mu mujyi kango kubona kandi cyangwa ngo barabe bapasuwe bagiye twicara aho hari mu gitondo twicara twirirwaho ariko nyine nk'uko utari mwiza baraza bapanga uburinzi kuri iyo nzu barayizengurutse imbunda mba nta mudu twari dufite ngo habe nka saa moya z'umugoroba haza umugabo umwe ngo ni Damungu
Rubeta twamwitaga Macho nyine n'umuhungu umupfu rero kuri Kiriba yari mu ba cross border guard ba perezida araza ngo hagere aratubwira ati hari bagenzi banyu baraye bapasuye ba mujyi baraye babisha abantu none twabonye ko hano mwugira umutekano muke nje kubatwara kuri brigade ariho tubafungira kuko hano twabonye umutekano wanyu utari mwiza mushobora kwagira ibibazo. Araje bazanye amamodoka abiri gutwara abantu 68 hari nk'abahungu b'abanyamasi 5 abandi bose basigaye 63 ari abanyamurenge. Baraje twuriye imodoka baradutwara bagiye gahoro ko bashoreye ubukwe ndagira ngo gahoro gahoro bagenda badukubita cyane amamodoka badutuka nyine bishimye nkakurya nkakurya ko abafite iminsi mikuru bya bindi nyine by'abakongomani baza bakora iyo bashaka kubwira nabi. Baradutwara twageze kuri GLM nka saa yine brigade yacu yinjiye yakoreraga ngo bayita GLM Gombe neza hafi ya Fleve ngo tuhagere twageze twarahageze gutya wavaga mu modoka ukaguramo imyenda yose bari gusigana ikabutura n'isengle ukinjira badukuramo imyenda n'inkweto baradusaka ndibuka biya byabaye twari twarayiduhembwe badukuraho amafaranga baradusaka badukuraho imyenda bakakwinjiza. Twaragiye ngo tuhashike dusanga uburinzi bapanze aho ngaho hariko yari yaravuye ikamina y'ababembe Zaburoni yari yaraza Zaburoni nta n'undi mugabo w'umupfero w'umujenesi wa kera Kabila yari yarazanye araza yungiriza Mbumba Mbumba ari brigade so wacu muri icyo gihe mu kwezi kwa munani gutangira yari kwa karindwi hariko yari yazanye ababembe ngo nabamaye imayi ngo biyunze abakuri kamina bari baraho ariko bataratangira imirimo ngo tuse dusanga niyo bapanze uburinzi aho ngaho nihari niyo ari kudukorera ibyo ngibyo badukuraga imyenda n'inkweto bakatwinjiza muri iyo cave iyo nzu yo kuri Jele. Twari tutaramara mu mwanya ngo twashyitse nyine turaryama kuri sima hari umugabo ngo Jean Marie niwe wari uryamye atangira hakurikira undi mugabo ni Leopold Masisi nanjye ngakurikira hirya yanje hari Romeo n'undi mugabo yari exefaze ariko nawe yari umunyamasisi yari osi wacu yarayoboye ikoyi ngire ngo niba atari sikoyi simbyibuse neza. Hanyuma tumaze kuhagera barasohoye Jean Marie baramutemagura ko nemba ko baramukubita arataka cyane kanyira ceceka baraza basohoye uwo mugabo wundi Leopold none ngo asohoye Leopold ngo uvuga ngo uwo